Reka twizere ko mukomeje kugubwa neza aho muherereye hirya no hino ku isi, inshuti bavandimwe bakunzi ba Nzuri Business Group Limited, nako tubasaba gukanda subscribe. Kanda subscribe wowe utarabikora kugira ngo dukomeze twibanire umunsi ku wundi, gatanu kuri gatanu. Nk'uko rero muri kubona ku mashusho, ku masikirini yanyu, turi kubereka inzu nziza cyane y'akataraboneka. Ni inzu nshyashya, ni inzu kandi nini iri muri karitsiye nziza cyane hano mu mujyi wa Kigali rwagati, mu karere ka Kicukiro ahazwi nka Kagarama. Iyi nzu ikaba iri kuri kaburimbo yo muri karitsiye, ikaba ari inzu nshyashya yubakishijwe ibikoresho bigezweho yose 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 kandi bikomeye, yubakishijwe amatafari ahiye ndetse ikagira na finissage nziza cyane. Iyi nzu rero ikaba ifite ibyumba bine binini na douche na toilette eshatu, ikagira salon, salle à manger ndetse na cuisine, kandi ikagira na stock. Si ibyo gusa rero, kubera ko inzu ifite parking na jardin binini bihagije, ari nako kandi ifite n'ibaraza kuri chambre principale, chambre principale yayo ifite n'urwambariro. Iyi nzu rero iragurishwa kandi amafaranga atari menshi. Nyabuneka nkwibutse ko ifite parking na jardin bihagije, ikagira kandi na annexe igizwe n'icyumba twakwita icy'umukozi, igikoni cyo hanze na stock yacyo, douche na toilette byo hanze n'ibindi n'ibindi. Mbese ni inzu igezweho cyane kandi ihendutse cyane. Nakwicishije amatsiko rero, ushobora kwibaza uti: "Ese iyi nzu iri mu kibanza kingana gute?" Iyi nzu iri mu kibanza gifite ubuso bwa metero kare 450, hafi 500, umva n'ubuso bwa mesure zisanzwe ariko zirenga. Hanyuma ikindi ni uko nabibutsa yuko, cyangwa se nababwira ko ishaka miliyoni 150 kandi ziri négociable, miliyoni 150 ziganirwaho. Iyi nzu ishobora kuba iyawe. Reka nkwibutse rero gukanda subscribe, akazogera na share kugira ngo tujye tubana umunsi ku wundi, gatanu kuri gatanu. Ari nako kandi tukwibutsa kujya kuri website yacu ya www.nzuri.rw, hanyuma waba ushaka kugurisha ukajyaho ukishyiraho imitungo yawe ushaka kugurisha, noneho abakiriya bakayibona, bayibona bakabonaho na nimero zawe, noneho bakaguhamagara. Ni nako kandi nawe ushaka kugura nyine ujya kuri iyo website ukareba imitungo yose iriho, noneho ukareba nimero cyangwa se ukinjira ahabugenewe, ukuzuza ibyagenwe, ukabona contact za nyiri umutungo, mukivuganira mukagura nta kindi kiguzi bigusabye cya komisiyo cyangwa se n'ibindi. Inzu rero y'akataraboneka irashaka miliyoni 150 ziri négociable. Wayikunze waduhamagara kuri izi nimero zacu: 0788486797, cyangwa se 078133, cyangwa se 2220123, cyangwa se 0123. Izi nimero rero ushobora kuduhamagara ushaka ko tukubakira, ushaka ko tukumanagingira imitungo yawe itimukanwa, cyangwa se wakunze iyi nzu, cyangwa se ushaka wabonye n'indi ukunze kuri iyi channel yacu ya Nzuri Market. Ni karibu cyane no ku zindi social media zacu zose: Instagram, Facebook page, Twitter cyangwa X, hose hose n'ubundi ni Nzuri Market. Turabakunda cyane rero, iwacu umukiriya ni umwami, tubahaye ikaze.